Agakiza kawe Yesu kaminduri y'ubuzima wangize icyitegerezo cyuriwe hagati y'ibibiga mamera Zaburi nshya. Hallelujah, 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 hallelujah
kitu mukizu yuvugira kumana ishuti nana sinizu isi iteka randinda kagitira
Nyuma yinjira mu mwanya wa declaration, amen. Iyo ndirangira twakira voice, amen. Erega gakiza kawe Yesu, kamiduri y'ubuzima. Wangize icyitegerezo, cyuhiriwe hagati y'ibi. Let's thank them for the good work they are doing in this country. Kandi ngize umwanya wo kugira ngo mbatumire mu izina ryawe nubwo ndumva mbifitiye uburenganzira. Allow me to invite you on their behalf. Mbatumire tariki 14 bafite concert. They have a concert on 14th. Ntabwo ari uko batashoboye kwikora mu gihe cyashize. Not because they couldn't do it the days before. Ariko bifuzaga ko Imana. But they wanted God ibahe ikibari cyabyo. To give them permission. Igihe bafite concert tariki 14 ni mu minsi ni mu byumweru bibiri. It's in 2 weeks. Nuko Imana ishaka kubatangaza ko turi mu mwaka w'ibitangaza bisakuza. Bimwe rero mu bitangaza Imana izakora nuko tuzajya kumushigikira. Ari gushobora no kuba wenda waba ufite impamvu utahari ariko uzohereza isengesho sibyo kugira ngo Imana ikomeze izamure umuhamagaro wabo ntabwo byoroshye ariko Imana haleluya baritanga ni ukuri reba y'amasaha Imana ibahe umugisha mwerekeze ibiganza byawe data mu izina rya Yesu tukweretse ministeri ya Cleva na madamu we ndetse nabo bakorana ni ministeri ya worship uretse kukubwira gusa urera kukuramya kuko uri Imana igiha agaciro ishimwe ry'iminwa yacu ndakwinginze mwami w'abami umugisha wari wubahaye ukomeze ubashigikire ukomeze ukuboko kwawe kwiza kujyane nabo Mana bazakubone birenze uko babitekereza twaragusenze muri konseri ya Mbonyi tubona utwereka ibirenze ibyo yaratekereje n'ibyo twari dutegereje uwo muri murawukomeje twarakubonye mu makonseri menshi ariko reka iyi konseri umwami nayo iba umwihariko wa 2023 iba konseri ibanje ariko izatwereka ibihe biri imbere izatwereka n'ibindi bije turagushimiye tuguhaye icyubahiro tugushimiye umurimo mwiza bagukorera uzibuke
ibitambo batanga igihe basiga abana bari konka bajya kuguhimbaza ubwo basiga rimwe na rimwe umuriro uri ku bana ariko bakavuga ati ntabwo twareka kujya kuguhimbaza ibyo twe tutabona uzabirebe kugira ngo mwamu bagire neza ubashigikire mu izina rya Yesu amen Imani ibahe umugisha cyane cyane Imani ibagire neza I love you Let's clap for them. Uyu mwaka ni umwaka w'imbaraga. Mwaka w'imbaraga umuntu agahimbaza Imana yatakananirwa kweguka. Kubera ko wahimbaje. Ariko muzajye muhimbaza buri buke mutari bujye mu kazi. Muhimbaze n'imbaraga. Zaburi nshya Mwaka mushya muhire kuri mwese Amen Umunezero udasanzwe Abacuranze barimo bitegura Ngira ngo hari n'abaririmbyi turi buze gukenera Twe turi abayobozi Ariko tuyoboye mwebwe mu bijyanye no kuririmba Turafatanya twese Ikindi ndashimira Imana ahantu turi Kuko niba ngombwa umuntu ariruka agere hari ayongera agaruka cya nta kibazo siko bimeze haleluya turamburi biganze amen haleluya imwaka n'umwaka w'imbaraga mwaka w'imbaraga umuntu agahimbaza imana yatakananirwa kweguka kubera ko wahimbaje Ariko muzajye muhimbaza buri buke mutari bujye mu kazi. Muhimbaze n'imbaraga. Munyemerere n'ukuri bakirimo bafata amaposition yabo. Shimire aposto ndetse n'itorero ryose muri rusange. Kutugirira icyizere mukadutumira ngo tuze kwifatanya namwe muri ibi bihe byiza. Nta magambo menshi dufite. Ariko imitima yacu irabize imitima yacu ifite byinshi yavuga rero muri ababyeyi bacu ntabwo muri ababyeyi baba ngaba gusa muri ababyeyi b'abantu benshi ndetse na senior pastor ko navuga byonyine nabikunze njyewe nabikunze hari umuntu uvuga ukabona ari no kuvuga zikuvu No, byakubitaraho nyine n'ubwiza n'ibindi bintu byinshi ndebye ajyambwira ngo aramukunda cyane niko ajyambwira ngo aramukunda cyane cyane rero munyemerere ababishoboye ndabizi ijoro rigeze ahantu nyine abantu baba bafite intege nke ariko ababishobora turafatanya abatabishobora mugume mwicaye nta kibazo turihagije twe n'aba ngaba turirukanka hariya tugere hariya nitunyuramo hariya ukumva ikibatsi cy'umuriro kiragufasha nawe wiruke haleluya yes haleluya uwiteka ni wowe duhaye icyubahiro mwami muri iki gitondo
هاجي هاجي Car music.
nkanyisha cyane mu bwoko nkanyisha kongera imana amashyi menshi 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 hallelujah amen amen so Hallelujah.
What the?
Hallelujah. Murakoze twishimiye kubana namwe muri uyu mugoro muri iki gitaramo cyavuze imanda natwe tuze kubatumira mu cyacu muzaza kiritari kimwe Zaburi nshya Yesu ashimwe cyane Wow urasa neza Nge ntago nkivuga basigaye bivugira Hallelujah Hallelujah Amen Vuzimanda Hallelujah Hallelujah Murakoze twishimiye kubana namwe muri uyu mugoro muri iki gitaramo cyavuze imanda natwe tuze kubatumira mu cyacu muzaza kiritari kimakumyabiri n'enye z'uku kwezi mu ijoro rya Noheli muri Camp Kigali murahari niteguye kuvugira imana abazaza tuzamura ibiganza turebe amatikari hanze nusoho kwigure tuzabane nawe mu gitaramo Nago twaje twiteguye kuririmba ariko muratubwira iyo mushaka tubaririmbire mushaka iyi ndirimbo Amen
Hallelujah. Hallelujah. Ndagira ngo David aze hano n'umuntu wese uzi ko ari umuririmbyi atambuka zani imbere dufata. Umuntu wese uzi ko ari umuririmbyi natambuka zani imbere dufatanye. Vuzimanda nago muri abaririmbyi. Iwe ryo kwizera yampaye nirjari gusha goriati. Ibyo shobokaga nangara kandi data arumwa ibuye ibuye ryo kwizera yampaye nirjari gusha goriati. Ibyo shobokaga ko Sobo kagako nangara kandi data arumwa ibuye ibuye ryo kwizera yampaye nirjari gusha goriati ntibyashoboka kagako nangara kandi data arumwa ibuye ibuye ryo kwizera Imana yagufashije mu ruhande rwawe tuzama amaboko yacu hejuru cyane hari benshi bifuza ko twangara ariko Imana irabyanga haleluya haleluya Isi yose nyota kandidata hari umwami ibuye ryo kwizera Yesu yamaye nitari gusha Goriyati nidashobokaga ko jyewe isi yose ndebaye data hari umwami ibuye ibuye ryo kwizera yamaye Ni dari gusha
La sai che la riforma e un mano e un fisse tu senta quante e un mano e un mano e sacuvoga sacuvoga bacumene sabugi minima ya ova kuvoga sacuvoga bacumene Zamura maboko Chagiye wala komanze Ela sande la foro de tande la clare foro Igige nago komangige Nami warangin guriye Nanjena hawi sampo Kukobde mewe na nyiri jambo Umutima Umutima wange wa ujuja mashimbe Aka wakane na kukuzu zindirimbo Audari goye Wala tawaye Wala koze ngami Suhuza abantu babiri umubwire ngo umwaka mushya Abantu sasa muri Kigali mwumve nyabo Abantu muri Kigali babeshejweho no kugira abantu sibyo Noneho mwabuza abantu nguwo uwo muntu uri ruhande rwawe nguwo uwo nagufata ukuboko aceme inyanja kwambutse mu izina rya Yesu Haleluya Niba wari warabuze kwambutsa nguwe Imana iramuguhaye akwatureho amagambo wambuke mu izina rya Kristo Haleluya Mubwira amagambo yambuke asezerere ubutare Tugiye gucama inyanja mu izina rya Kristo. Amen. Hallelujah. Ufite igitambaro ikifite mu ntoki. Ukizamure ducame inyanja twambuka uno mwaka mu izina rya Yesu. Usezerere, usezerere ubukene, usezerere karande, usezerere agahinda n'amagambo. Usezerere mu izina rya Bella fora tanda la Kaisari Chi chi Aho Ye
chi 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 kamo wanyanza we twase chi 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 kamo chi kamo chi kamo wanyanza we wanyanza we loko kibanda gambuke gambuke chi kamo vinyuma Vinyuma Farao Farao Loko kibanda gambuke Vinyuma Niyo yaturi Niyo yaturinze Niza Hey Mukunzi mwiza nzikunyumva Akiririshimwe ngushimiye Mukunzi wanjye nzikunyumva Akiririshimwe ngushimiye Cyakora mwamumbaye kure Yumba hafi mbanguhobeye Aguhimisa yetabareka Ariko nacyo uzagaruka Yes Haleluya Yes Cyakora mwamumbaye kure Iyo Iyumba fimba nguhobeye Aguhimisa itabarika Ariko nacyo uzagaruka Umwihariko Umwihariko wawe Yesu Wabaye ukora ibitangaza Upfuye urazuka ni wowe wa mbere Imva yawe yarangaye magingo aya Isabandi zarameze ibyatsi Yesu we Chakora mwamumbaye kure Iyo mba fimba nguhobeye Naguhimisa itabarika Ariko naribi Ariko nacyo uzagaruka Mukunzi wanjye nzikunyumva Akira ishimwe ngushimiye Haleluya Ayizamure kisa izamure kuyiririmbiremo ibyumve Tuzamurire data ibiganza Haleluya Kuko abikwiriye Haleluya Amen Akondirimba nyene twama tukomeza gutyo siko hari ikibazo kirimo Ari cyo moyi tundebe nabo Nawe miti nitato Isabibu nizere Amatungwa gashira mu binaro Ndeza oramu